And my friend, we love to learn. We are happy when we learn. I and my friend, we love to learn. We are happy every time. I and my friend. Nyuma y'igihe kinini cyane imvura itagwa, izuba ryaracanye maze ibimera biruma kubera kubura amazi. Uzi ko amazi ataraza, turabigenza gute, Gasaro we? Hirwa, reka tujye gushakira ahantu hose hari isoko y'amazi. Isoko y'amazi? Isoko y'amazi se ni iki? Isoko y'amazi ni ahantu amazi aturuka. Amazi se aturuka he? Amazi aturuka ahantu henshi hatandukanye. Eee. Amwe mu masoko y'amazi ni iriba, isoko, umugezi, imvura n'ikiyaga. Noneho reka dufate utujerekani tugende. Hirwa na Gasaro biyemeza gufata urugendo bakajya gushaka amazi. Bajyana n'inshuti yabo Bakame. Bahera ku iriba. Iri riba nta mazi rifite. Yewe, reka dushakire ahandi. Urugendo rwabo rwo gushaka amazi barukomereza ku isoko. Aha naho nta mazi ahari. Hirwa, Gasaro na Bakame bakomereza ku mugezi. Bageze ku mugezi basanga naho nta mazi ahari. Mureke dutahe, amazi twayabuze hose. Yego, dutahe, n'ubundi ndumva nifitiye inyota. Oya abana, ahubwo mureke tujye ku kiyaga, dushobora kubona amazi. Ngaho tugende, nta kibazo. Bakomeza urugendo rwabo bagana ku kiyaga. Ku kiyaga turahagera ryari se? Ihangane Hirwa, tugiye kuhagera. Ye, dore hano hari ibiti bitoshye. None se kubera iki ibiti bya hano bitoshye kandi ibiti by'iwacu byarumye? Ni ukubera ko hano imvura iheruka kugwa. Twebwe mu gace kacu nta mvura duheruka. Eee, noneho tugiye kubona amazi we. Mbega ikiyaga cyiza we! Ngiye kuvoma amazi mbanze nyanywe we. Oya Hirwa, amazi y'ikiyaga ntabwo bayanywa, yagutera indwara kubera ko adasukuye. None se nituyavoma turayakoresha iki? Amazi bayakoresha ibintu byinshi, Hirwa. Amazi barayakoropesha, barayamesesha, bayakoresha buhira ibimera n'ibindi byinshi. Eee. Ikindi kandi ugomba kuyasukura mbere yo kuyanywa. None se kubera iki twebwe iwacu nta mazi dufite ariko hano hakaba hari amazi? Ni ukubera ko twebwe imvura yanze kugwa maze amazi agakama. Nibyo rwose. Noneho reka tujye kubaza imvura impamvu itaduha amazi. Imvura se turayikura he kandi yarabuze? Imvura iva mu bicu, ibicu nibyo bitanga imvura. Eee. Hirwa, Gasaro na Bakame biyemeza kujya kubaza igicu impamvu batabona imvura iwabo. Igicu, wiriwe? Wiriwe neza Hirwa, Gasaro na Bakame. Igicu, kubera icyo abandi ubaha imvura twebwe ukayitwima? Oh, abana, ntabwo nabimye imvura. Aho mutuye iwanyu, abantu baho iyo mbahaye amazi barayangiza cyane. Ntabwo. Ntabwo tuzongera kwangiza amazi, tubabarira uduhe imvura, sibyo? Ye, niba mushaka imvura koko, ngiye kubasaba ikintu kimwe. Yego. Mugende mubwire abantu bose bo mu gace kanyu ntibazongere kumenagura amazi. Yego. Nimubikora mutyo, nzongera mbahe imvura. Murakoze. Hirwa na Gasaro bataha bishimye cyane. Bageze aho batuye, bashishikariza abantu bose gukoresha amazi neza batayasesagura. Nuko nyuma y'akanya gato imvura itangira kugwa. Amariba, imigezi, amasoko byose birongera bigira amazi. Abantu bose barishima cyane.